Ariko se iyi nama mfite hagiye birisanga ko navuze ko ngomba kuyigiramo saa 5? Mugisha, Mugisha, umva, mfate bwana, gira vuba, gira vuba, gira vuba, nakeye. Si ukazungu ndama ntiyanigeze irafasha. Ariko kuki utakora ibintu sha? Ubu ukiryamye, kuki utakora ibintu? Gira vuba, gira vuba, ndagenda, gira vuba ngende. Ni ukuvuga ngo ngiye ku kazi, ndashaka kujya ku kazi. Mfite akazi ka saa 6. Oh, muri buze kuza ashaka umugore ko ndaboneka saa 11, sibyo? Ariko ujye wandura ibi bintu byo gukora mu nzira, sibyo? Cyava shaka dogo, cyava, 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 cyava shaka ibintu byose tukabishyira mu. Mugisha, Mugisha. Karame, boss. Gira ngo uyiteke neza, ushyiremo ibirungo byose. Mfite abashyitsi nka saa 12. Gira vuba kandi uyishyiremo n'ibirungo sha. Ndabikora nta Bitari bya bindi byanyu by'abakozi b'iki. Uneka neza se nubwo ntazishobora. Wowe jyana ibyo bini bikureba wowe, gira vuba, gira vuba, gira vuba, ndaje. Asayo yigeze nayo maze iminsi na feeling utuntu tw'ibara. Uyu munsi iriya nkoko ndayisangira na bibi wanjye uko byagenda kose ndaka. Ahubwo ni iki? Reka nzifate phone muhamagaye. Ibyo boss yegeze kuma aha ngaho cy'amafiriti yonyine sha, njye ntaryoshya na baby wanjye. Nze nkwereke bibi. Oh sha, boss ntagiye sinasigiye inkoko baby wowe ubwo ngwira. Bye. Hi, baby. Oh, baby. Wallahi ni iki mbaka imaze iminsi nkukumbuye, uzi ko inzozi zanjye Sha, Ako mana. Ni ukuri kose baby. I miss you, I miss you. Cyakoze umva nyine baby. Oui. Uyu munsi urambwira se akavumo nyine niki niki, dore ko nyine tu Bana, ndi mu rugo njyenyine tu. Yo. Yo. Ceceka ukuntu nkukumbuye se. Nkubita se mapu baby, ariko se urabizi shamagana yose ko kundutira ifeza n'izahabu baby. Wowe mbwira ahubwo noneho aka kanya. Bahane. Ntacyo nakwima rwose nkifite, ndaza aho. Oh my God. Wallahi ndake bibi yose, wallahi njye ndaza no kumwemeza ibirombe bya boss. Akose noneho ariko ye ase boss warayigurira manzi. Oh my God! Wow! Haje. Akabijyanye tu. Ewe gawe. Oh my God! Wow! Shaka cyane iki cyane. Asi baby, baby we yatinzira mbe nk'aba bandi baho ubutike ntibazi kweri. Atu, ari kwa chéri wanjye se, reka ninjire. Oh, baby, hi. Uraje se? We. Oh, Oh my God. Yawe. Baby, kuko biye fresh. Uzi ko kuva nava za Dubai muri za Slovakia muri za Amerika na USA. Yawe. Mbese mu byo bimeze bite? Ariko noneho nasigaye ukubiye. Neza shusho. Nahise ko mbona, sigaye dore menya yewe iyo ngiyo za Dubai, dore iyo tuba twibereye ntabwo abana beza nkamwe. Cyangwa Nawe drip. waragiye urahera, urahera koko, kandi ntabwo wari uzi ko ngukumbuye. Umva, ku izina ry'Imana, uzi ko niyo ndyamye njye sigaye nkurota mu bantu, sigaye ndota muri ino minsi. Nese wari waragiye? Bebe nyine urareba baragiye kuzana imari ngiyo za Dubai aho za USA, noneho hari amakontineri, noneho dore mfite ahangaha hano muri Tanzania arimo araza, ndashaka yuko ariwe utangiye kuyakoresha ahangaha hano kaza Kacyiru. Naguze ikibanza. Niteguye rwose. Muriteguye? Cyane Oh, rwose. baby, orara mana. Rwose baby, ko ndeba ibintu hano biba bijagaraye, isahani ku meza ntago yanduriye, vipi za Bebe, ni ubutaka bijya n'isahani wabonye koko. Reba hariya, reba. Gusa. Yuyu, aka ibyago bigwira abagabo. Ubwo ko kadogo. Bebe, urabizi ko ngukunda pe, ntabwo nakubeshya. Dore hari igikozi cyazanga bita akadogo, ubwo cyatangiye kunywa inzoga. Ubu dore nicyo ubu na ya nkoko nakubwiye wasanga cyayishirije kubera gusinda. Umwirukane rero, uzana undi. Oya, ndamwibuka ubwo nakuzanye ziriya nikabaye nturamwirukana, ahubwo niwe urabyigira mu bwe. Kuki se wankuriye Dubai? Nakubwiye ko nawe ukuriye amakontineri za Dubai ibyo. Iyo yagera Mugisha. Ni wa mukozi se uje ngo akwakire? Ubaye iki? Kasha. Mugisha. Uri hehe? Uresha. Noneho pepe ndamushyiraho koko. Ase hani ubaye iki ko ndeba ubucanzwe n'ibintu, ni ibiki bibayera? Ariko ni gute mara iminota nk'iyi ngiyi adakinguye ko sha? Ni gute mara iminota nk'iyi ngiyi? Imyenda yanjye ni imyenda yanjye wabonye? Umva, kubera nuna hita ukuramo vuba. Kuramo vuba. Wari wagiye. Kuramo imyenda. Niko. Niko sha, niko. Ukanyambura imyenda wowe. Ubitewe n'iki? Fata ibyawe, fata ibyawe vuba, fata igikapu cyawe. Vuba vuba, injira ufite igikapu. Oshi, genda, genda. Kumbi wari umukozi. Nari umukozi se sha, ntunyirukanishije ku kazi wowe. Sha. Toka, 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 toka. Genda, genda, genda. Oshi. Wese urakora iki hano? Niko, wowe uraho urakora iki? Aha, nari naje gusura sheri nyine, nta kundi reka nigendere. Nawe haguruka, haguruka ugende. Genda, genda, genda. Genda. Oh my God! Wow! Umva. Uretse kugenda, uretse gato. Garuka hano, garuka hano, wowe hariya. Banza umbwire kumbi icyo cyakuzanye hano neza. Kuko ntabwo nzi ibyakuzanye neza. Banza umbwire uko bimeze. Byagenze bite? Reka nkwegere sha. Niko. My God! Niko, buriya bagira ngo nge abana bakora nabi, ntabwo navuze nabi buriya. Nari ndimo ngira ngo mukabukira gende gende yakoze amakosa. Wese we bite? Koko se? Nibyo. Ha, nanjye nari numbiwe nyine mbona byakaze. Nitwa Daniel, ndi umushoramari, ni igihe uba ngaha. Buriya ni kadogo banesheje umutwe, ntibikukange. Ubwa neza, bakuzana icyumwa, ugire gute? Buriya namwirukanye yarangiye. Tuza, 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 nta kibazo. Usa n'umwana twiganye sha bebe. Nibyo se koko? Ntabwo ndi kubyiyumvisha. Urasa n'umwana twiganye we. Oh. Nibyo se koko? Yo, cyane sha bebe. Egerayo nigendere. Egerayo niko mwabaye. Barasha, seri umva, umva sha. Uretse mubwire gake. Umva, umva. Yewe we, ariko Kadogo arya neza we, Kadogo. Kadogo yaryaga ne, buriya ni wowe wamujyagaho.